Ndagusuhuje nshuti mukundwa aho uherereye mu birere bine by'isi, Imana nikumpere umugisha. Ndi Salome Iradukunda, muri iki gitondo mfashe aka kanya kugira ngo tuvugane ijambo ry'Imana ritaza kurambirana, ahasigaye tubwire Imana ngo imenye uko tumeze. Ni ijambo riri mu gitabo cya Mose cyitwa Kuva, igice cya kabiri, umurongo wa 23 kugera ku wa 25, ariko by'umwihariko ndashaka kwibanda ku wa 25, nawe ahandi waza kuhisomera, umurongo wa 25 uravuga ngo Imana ireba Abisiraheli imenya uko bameze. Aha ngaha ni Abisiraheli bari barimo bataka, batakishwa n'uburetwa Abanyegiputa babakoreshaga, bumva bafite ingorane, bumva bafite ibibazo, bumva bananiwe, bakubitwa kandi bakora nta gushimwa, bakora mu gitondo, bakora nimugoroba, bagakora babakubita, bagakora nta kintu na kimwe cyitwa ishimwe bagomba kubona, ahubwo icyabo ari ugukubitwa ibiboko bya mu gitondo, ibya saa sita n'ibya nimugoroba, kandi bakagomba kugaragaza icyo bakoze. Hanyuma rero ngo barangije batakambira Imana, baraniha cyane ngo umuniho wabo urazamuka ugera ku Mana. Hanyuma Imana nayo ngo irabitegereza imenya uko bameze. Muri iki gitondo numvaga nifuza kukubwira ngo Imana imenye uko umeze. Niba wumva uyikiranukira, niba wumva witekerejeho ukumva uri kugaruka mu murongo muzima, Imana niyongere yitegereze ibibazo ufite, yitegereze ingorane ufite, yitegereze ibyifuzo ufite, yitegereze uko uyifuza, yitegereze uko uyishaka, hanyuma imenye uko umeze. Dawidi yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo ijambo ritaraba ku rurimi rwanjye, wowe Uwiteka uba umaze kurimenya rwose. Arangije aravuga ngo kumenya ibikomeye bityo ni umugisha udasanzwe. Menya yuko rero Imana izi ijambo ritaraba ku rurimi rwacu, iba yamaze kurimenya, iba yarisobanukiwe. Rero muri iki gitondo ndakwifuriza kugira ngo Imana yongere imenye uko umeze, imenye uko meze, hanyuma itugarukeho itugirire neza. Hanyuma niba nari mfite aho ndi gutandukira nkaba ndi mu bibi, nanone ntindeke, ntintekure, imenye uko meze, inkure mu bibi, inshyire mu murongo muzima. Niba nari ndi kugaruka mu nzira ariko nkaba mfite ibibazo bimpetamishije umugongo, Imana imenye uko meze, impeture umugongo, inyemeshe mpagarare nemye, kugira ngo byose bimbere byiza, kubera yuko ndi kumwe n'ukuboko kwayo. Ndakwifuriza rero kugira ngo aho uherereye hose Imana igukomeze, nanjye nkomeze. Shalomu shalomeka.